skin just like pearls. You're back against the world. I never trade you for anybody else. Eka ntangire ngusuza wowe udukurikiye aho uherereye hose waba udukurikiye uri hano mu Rwanda cyangwa se mu mahanga guhayikaze kuri Rwanda Today channel ikugezaho amakuru meza n'ibyegeranyo bitandukanye muri munsi rero muri aka kanya nkuzaniye inkuru iri kuvugwa mu myidagaduro hano mu Rwanda ni ku mukobwa ukunzwe cyane ku mbuga nkoranyambaga ariko kandi w'icyamamare witwa Ukeza Pamela. Ukeza Pamela muramuzi ni umukunzi wa The Ben ndetse kuri ubu nshatse navuga ko ari umugore we kuko amategeko y'u Rwanda arabimwemerera kuko ubwo basezeranye mu mategeko mu minsi yashize mwarabibonye. The Ben rero na Pamela inkuru iri kubavugwaho ariko cyane cyane ni inkuru iragaruka kuri Pamela nubwo The Ben nawe utavuga Pamela nyine ngo usige The Ben. Ni uyu mukobwa n'umuntu usanzwe uca ibintu ku mbuga nkoranyambaga ukunze kudasiba mu bitangazamakuru no ku mbuga nkoranyambaga birumvikana yongeye rero guca ibintu yongeye gukora akantu katumye abantu benshi bacikura urondogoro ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko kuri Instagram ubwo yapostingaga ifoto na video. Wakibaza uti ni ibiki byari buri muri iyo foto ese byagenze gute kugira ngo uyu mukobwa yongere kugarukwaho n'abatari bake. Reka nze mbikuramburire gusa mbere yuko nkomeza banza kandi kuri subscribe aho ngaho kabisa niba udukurikiye utarakandaho urebe no hirya kukazogera naho uklikeho ubwo ni notification kugira ngo buri kiganiro cyose dukoze ujye utubona notification igihe kugeraho ubashe kwirebera video mu bambere ikaze. Yego reka rero nkwinjize mu nkuru yacu nyamukuru. Pamela umukobwa mwiza cyane umukobwa useka neza Ukeza Pamela yongeye kuvugisha abantu rero benshi ku mbuga nkoranyambaga ubwo uyu mukobwa ya postingaga video ari kubyina indirimbo ya yitwa Brown Skin Girl ya Beyonce amwe na Wizkid Bro Ivy n'abandi batandukanye ni indirimbo rero mwakunze benshi murayizi. Brown skin girl, your skin just like pearls. You're back against the world. I never tried you. Ariko kuba yagaragaye ari kubyina indirimbo ntago ari cyo kintu nyamukuru ntago ari yo nkuru nyamukuru ngiye kukubwira kuko si cyo gitangaje ahubwo igitangaje ni ukuntu yagaragaye ari kubyina iyo ndirimbo ameze rero yagaragaye yiyogoshesheje skinhead icyo bita skinhead cyangwa se urupara mu yandi magambo ni ukuvuga bamwogoshe mu buryo umusatsi wose ushiraho burundu asigarana umutwe ukubye ku buryo nta nagasatsi na kamwe kagaragara. Ni ibintu rero bitamenyerewe cyane ku bakobwa kuko ngira ngo wenda mwumva ko hari n'imvugo niba nayita umugani niba nayita iki ivuga ngo ubwiza bw'umukobwa bugaragarira ku musatsi cyangwa se ku mutwe ariko cyane cyane ku musatsi. Kuba rero umukobwa nk'uyu mwiza utwika yakifata agakura umusatsi akamaraho ni ikintu kiba kidasanzwe benshi barogosha gusa wenda bagasigaho agasatsi gakeya karinganiye bakagakura ukundi kuntu ku buryo biba biryoshye ariko si kenshi uzabona umukobwa wakubye agakubitaho urupara nyarupara reba nk'uko mujya mubona The Rock uriya mu Nyamerika ukina amafilme wanakinnyeho kuri kaciho mu myaka yatambutse mujya mubona urupara bafite
cyangwa se abazi Gianni Infantino umuyobozi wa FIFA ngira ngo rura rupara afite nawe neza neza miss wikeza Pamela ni rwo yagiye aterekaho umusatsi barakuba neza bamaraho ni video rero ya postinze ari kubyina iyo ndirimbo Brown Skin Girl ari kubyina rwose yishimye aseka ayi vibinga nyine muri rusange ariko intego nyamukuru byari ukugaragaza nyine iyo style nshyashya y'inyogosho yiwe ni ibintu rero yaherekereshe si ibyo gusa kuko yahise abiherekeresha n'amafoto ngira ngo wenda badukurikiye muragenda mubona amafoto agiye atandukanye agaragaza nyine uru rupara rwa Miss Uwikeza Pamela akimara rero gupostinga ino video kuri video yakoze poste ebyiri imwe ya video n'indi ya mafoto gusa so rero kuri video yahise agenda muri caption yandikaho ngo Women's Day in Black History Month ni video itaki yakiriwe mu buryo butandukanye abantu benshi ngira ngo ubwo nakoraga iyi nkuru iyi poste iyi video yari ifite like 3,263 nibo bari bamaze kulikinga iyi video comments zo zari nyinshi cyane rwose nago umubare na uvuga ngo murangize bose rero bagiraga icyo bavuga batanga ibitekerezo kuri video ya Pamela benshi icyo bagaragaje nuko bibazaga ibyabaye bamwe bati rwose ntago bikubereye na gato abandi bati se ni iki kijya mbere wabaye iki kuki wogoshe abandi bati ni byiza rwose tubonye ko niyo wabufite urupara uburi mwiza bati rwose ubwiza bwawe ni natirere ntaho bwagiye kabone niyo wabudafite umusatsi ati ufite ubwiza budasanzwe gusa abenshi nyine wabonaga ko batunguwe bavuga bati ni iki kibaye abikoze kubera iki ni byinshi byavuzwe hari nabagiye kureba bakavuga bati yaba ari depression ati ibyo ni ibimenyetso bigaragaza umuntu ufite depression cyangwa se bashaka kugaragaza ko nyine atari ibintu biri normale kubona umukobwa nk'uyu yagira atya akiparangura gusa abandi ngira ngo reka wenda nkwereke indi poste y'ifoto noneho ashyira amafoto ahaho ni indi poste yakurikiriye ya video yashyize amafoto ane atandukanye nyine agaragaza urwo rupara rwiwe arangije arandika ati birthday season anga rero nayo yari imaze ubwo nakoraga iyo yanakunzwe cyane ko ubwo nakoraga inkuru yari imaze kugira like 6,787 comment nyinshi cyane aho the ben noneho nawe yagize icyo avuga wakibaza ute se ibi bintu k'abantu benshi bagize icyo babivugaho the ben we yabivuze hiki the ben we yahise ajya muri comment kuri aya mafoto ya Pamela ashyiraho utu emoji tubiri tw'umutima arigendera ngira ngo rero nicyo ngicyo nta kintu kinini yabivuzeho gusa yashyizeho udutima nyine tugaragaza ko wenda ashobora kuba yabikunze simbizi hanyuma hari abandi benshi bagiye muri komanteri barandika bati ati Wakanda yageze mu Rwanda muribuka Wakanda ni filme yakunzwe cyane yaciye ibintu ngira ngo ejo ndasho aherutse no gusohoka igice cyayo gishyashya Wakanda ni filme yagaragayemo abakobwa baba bafite urupara baparanguye kweri bamazeho umusatsi burundu bamwe bati rero Wakanda rwose nayo yaba yageze mu Rwanda bashaka kugaragaza ko nyine Pamela yaba yisanishije n'abo bakobwa baba barinda Wakanda muri filme nyine ya Wakanda abandi bati ni kiwarata walahi ni byinshi byagiye byandikwa gusa abenshi nanone bagaragaje ko bishoboka ko atari umusatsi we nako atari inyogosho yiwe bwite cyangwa se atagiye muri salon ngo bogoshe baparangure ahubwo ko ngo ashobora kuba yakoresheje filter za Snapchat
zigakura urupara njyango hari ama soft nyina agenda bikora akakwereka ko wabumeze wenda ushaje akakwereka ko nyine akakugaragaza uri umusaza ufite imvi nina nyari iki andi akakugaragaza ufite urupara kandi wenda busanzwe ufite umusatsi akakukura akakogosha urupara nyine akakwereka ko wabumeze andi nanone akakwereka wenda ko niwe udafite bwanwa akakwereka ko wabumeze ubufite kandi ko kukabona ni wowe. So bamwe rero bati ashobora kuba ari Snapchat yakoresheje atari urupara rwa nyarwo yishyizeho. Ngira ngo nkwitwa wenda ngo ni ND yanditse ati ukinisha Snapchat isha ikogosha muri phone gusa ifoto yonyine. Yashaka kuvuga ati wenda yashyizemo ifoto yiwe nyine imwogosha urupara. Hari n'abandi benshi bagiye bagaragaza ko ari Snapchat yaba yakoresheje. Undi witwa It's Isalo yanditse nawe ashimangira ko ari ibya Snapchat. Aravuga ati iyi ni filter ya Snap. Ntabwo byarangiriye aho rero. Witwa The Cat Babalao ngira ngo muramuzi ntabwo yari kuryama adatanze ubwino cyangwa se atagize icyo abivugaho. Nawe yahise ajya kuri Instagram yiwe, account yiwe, ashyiraho ya mafoto yose ni na ya video warangije arandika ati uruhara season, ati goko, ati cyangwa se ye goko, ati oya sinaryama ntababajije uko muri karitsiye iyi style musigaye muyita, ngo niyo igizwe ikigara ariko, ubwo yabazaga, ati cyangwa byose biri guhurira muri ya programu yo kwanda season 1 turimo. Arangije arigendera. Bamwe bagiye kuri iyi poste ya Dekati bati shatu umukobwa ufata umwanzuro umeze gutya ati yanafata igihugu wenyine pe. Zari comment zigiye zitandukanye. Undi witwa Alice Davona ati iyi style ubundi ni ya depression ikabije, ni ya depression ikabije. Benshi rero bahise bagenda baramusubiza bati ni natwe niko tubibona abandi bati cyangwa se ni uburwayi bwa kanseri bwaba bwabimuteye kuko ngirango ari kanseri ku badamu bituma bagenda apfuka umusatsi bikaba byarangira umuntu ahisemo gushyiraho urupara hanyuma abandi bagiye bavuga bati urasaze ni comment nyinshi bavuga bati wasaze ibi ni ibiki noneho ugiyemo. Gusa abenshi nanone bagiye bavuga bati uyu mukobwa ni mwiza pe. Bati ni abakobwa bake bashobora gufata umwanzuro nk'uyu wo gushyiraho urupara ariko kandi ugasanga ubwiza buracyagaragara kandi uko ubwiza karacyarimo kabone niyo yaba yashyizeho urupara. Ubwo rero ni gutyo bimeze. The Ben we yaruciye ararumira yishyiraho utu emoji gusa ubundi arigendera. Ariko se wowe ukurikije uko ubibona urabona uko afite umusatsi cyangwa atawufite urabona ibyiza ari ibihe. Urabona se yashyizeho urupara ubwiza bukigaragara koko cyangwa ubwiza bwe nawe bugirwa n'umusatsi. Ubwo ushobora kujya muri comment ukatubwira uko ubibona n'uko ubyumva. Ubwo rero nanjye reka nsoreza ikiganiro nkomeze kugusaba gukurikira ibiganiro byacu. Niba warebaga iyo video utarakora subscribe ikore kugira ngo tujye tubana buri munsi. Amakuru y'imyidagaduro, ibyegeranyo bitandukanye, update ku nkuru zigezweho byose ni hano ubisanga. Ciao ciao.